Miki, wagize ikintu tubwirira abasore b'iyi minsi? Mwa basore, ye. Nimba uzi ko nta mafaranga ufite, reka gutereta. Kubera iki uri kumbwira ko nimba n'amafaranga afite ndibureke gutereta, kandi njye nishakira kwifatira komisiyo wa gege? Ntabwo tukimazaho igisuko ukwezi, uri kumva? Yego, ndi kumva, igisuko nikimara ukwezi. Wapi, kandi gusuka ni 35. Reka mbe nyandika ahantu. Andika 35. 35. Gusuka. Buretse gato, tugendane neza. Ubwo ni ukuvuga ngo gutereta ni bije? Ni bije nyine, se uzi ko ari ibintu Ambo. by'uguhubukira? Abo tatu bitanu. Byo gusuka. Y'igisuko. Ikindi, iki gihe nta mukobwa ugipfa kugenda kuri moto. Gahambirwa, kubera iki se mutagenda kuri moto? Tuba twakoresheje imisatsi, make-up. Ntabwo mba nshaka ko nambara kasike ikangiza imisatsi yanjye. Nimba nishyiraho tugoye, ngenda kuri moto, umuyaga uri kumuha zikaba zavaho. Ubwo bivuze ngo uba ugomba kugenda he? Mba ngomba kugenda muri cab. Bagomba kugenda muri cab, bagomba kugenda muri cab kandi. Kandi urugendo rutoya rwa make ni 10,000. Rero tura ubwo. 20, azamusura wenda kane mu kwezi. Amusuye rimwe mu cyumweru nangahe? Ni 20, kane mu kwezi nangahe? Ni 80. Aha. Niko kumenya ko perezida uvuze yuko wikundira kugura indaya. Ni ukubera icyo ukunda kugura indaya? Rega indaya ziraryoha, nuko mwebwe mutazi, nubwo zitwanduza zikadutera. Yego ziraryoha, ariko urumva zarakwanduje, zakwanduje imitezi, none ubwo urumva atari ikibazo? Ariko burya niyo yagugutera, burya indaya itanga akayagusumba y'umugore waguha mu nzu. Ubu umaze kugura nk'indaya zingaho ugereranyije? Sha, ni nyinshi cyane, sina we nagukubita urushyi wa kintu mumenagura urebe. Hoya, uwo mureke twikomereze. Umaze kugura nk'indaya zingahe? Asha, ni nyinshi, zirarenga nk'100. Zirarenga, ntago wabara. Ntago wabara, ngo nazo zigize iki? Nazo zinkunda kuba zibona igihagarara cyanjye n'uburyo nzigora zadunda ubwonko, zikavuga turamu. Sha, ndumva bikaze. None se iyo uguze indaya, uyijyana iwiwe mu rugo, uyijyana iwawe mu rugo, uyijyana, mujya muri lodge, mujya mu muringoti, mubigenza gute? Aho dushatse tubikoreraho, niyo twashaka twikinga ahantu ku rukuta muhanda abo no ku rukuta uramwegeka ukabirangiza. Ku rukuta izo umaze kwegeka ni nka zingahe? Ego ko mani hora uzi nko mu migina i Remera, ego, ahantu hose dore ngiyo yadunda ubwo. Iyo niyo dunda ubwonko. Ayibonye. Baragufotora uyinywa yawe, bazagutwereka. Hari ubwo yego rata, hari ubwo ari umugisi. Nese kumenya ko purize, ubwo kugira ngo ube wajya furi wanywa nka tungahe? Tune tuhita tuyishyira fure, tune tw'igihumbi. Ahangaha ameze nk'umuntu anywera miliyoni. Tuno twonyine nitwo tuguhaza? Tugura 1000. Oh. Ubwo nyine utu tune, utu nitwo tuwumaza. Ukarenzaho n'iki? Nkarenzaho n'umugore nyine, izanda nyine kiri kabiruzuye. Ko wandaye ngo ariko uzi ngo umugabo ukubwira ngo iki? Ahakoze umugabo ukubwira ngo hagarara, ngo cyangwa ngo nguhene gutya, ubu se nahena gutya? Rata, wubona muri sex atabamo uburaya ra? Nta buraya buba muri sex rwose. Biriya bintu byose ni ibintu Imana iba yarasengeye, biriya bintu birasengeye, Imana yiremye ibizi neza. Ngo niba akubwiye ngo iki? Niba akubwiye ngo hena hena, sutama sutama. Ngo niba akubwiye ngo iki? Garama vuba vuba, buri burimo namutinzi irinzi igwa. Dore imboga, ibyo bintu uba wigira, ushobora gushaka umugabo akajya gukubita. Akubita ndetse akubita. Kandi ugatuza kubera ukuntu umukunda. Gatuza akavuga uti. Ye, aho ari hose nyine mu mwongozi. Uziko bikaze. Niko ni ukubera iki babitaga indaya mukaba mutakiryita? Basanze izina indaya atari izina ridukwiriye. Bahita bababwira ko mugomba kwitwa ngo iki? Bahita batubwira ko tugomba kwitwa indangamirwa. What? Bro, what are you talking about, man? Niko mukozi w'Imana, ariko uzi ko hari abantu bashaka kugutwara umugabo? Njye wantwara umugabo, ubwo se wahera he? Nyamara bamugutwara uri aho wasamye. Ha, narabaye iniga, ntabwo wamutwara. Ko warwana we ngo nagira ngo iki? Utagira ngo ni nkamwe vuga ngo ni ibipiripiri n'ibipine by'imodoka. Hoya, ziraseka ari imbwa. Nimba ari imbwa baramaze. Ahubwo ngo mvuge ngira ngo iki? Ahubwo ujye gira uti ndi umusore usobanutse wasobanutswe n'urusore rw'umuco nyarwanda. Iyo ndeshyo se ubundi wayikuye he? Nimunga mu byimba indeshyo byose nigira bimaye. Ngo burya uri iki? Ngo burya ndi gasongo, ndi muremure, ndakandagira amayaga atoragurika, amazina yabyenitse ngo umukize zose. Ehe. Nuko mubyeyi, urabizi ndi mu bantu bavutse bwa mbere ku isi. Yesu avuka mwari mugize iki? Yesu avuka twari turi kumwe mu rwuri. Ariko abashumba muratukana. Burya abashumba tubabarira icyaha cyo konesha, ariko nigize tubabarira icyo gutukana. Ubwo rero. Ubwo rero nimba ari aho natukanye muraza kumbabarira. Ubwo ba kameramani bakora iki? Ba kameramani bakora akazi kabo, kuko ufotora beza niyigora. Kandi ino foto wayijyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. None se ukimara kubasabira bakubajije ngo iki? Bambajije ngo umukobwa wabaduhaye tuzamufata dute? Nawe wabashubije uti? Nanjye nabashubije ni tuzamurinda jida, ahubwo tumuhate nido. Kandi ngo tuzamurinda inkokora, ahubwo tumuhate inkoko. Ubwo rero? Ubwo rero nimba aranakosheje wanyuzamo ebyiri. Nimba wakoze neza se? Nimba nakoze neza ukankorera kuri iyi nkoni. Kandi ukanyihera umugisha, iyi nkoni inka nzaragize itazarwara uburenge.